turavuga tuti nge mugeranye n'abari bahari abahari makazati abahari abahari makazati se kabwire ni igitangaza ni uje ku si igitangaza kubazamo bari sport eh kuko ari muri reyo bizino big games aza nuza z'ikintu ko bigaragara kuburyo Adolphe kuri match nini kuburyo yarishye mahanga wundi uri out field ijana kwijana ijana kwijana nibyo bizaba eh ku makuru mfite ngira ngo apari kigano n'itangaza makuru n'amakuru mfite aturuka ku bantu muri staff y'ikipe Rayon Sports baba tugende ku myitozo akora ndetse na match twabonye yakinye byibuze ijya duhaye 88 kugera cyase 95 kwijana y'ibyo dukeneye none se niba yitsinze igitego kuri kirya gitego hagati ya na Samuel bakubwira bati nta muzamu ushaka abazamu bose bashaka kuba kuri kosa nkariri nibisanzwe bari kureba game nago bari kureba action y'imwe kandi hari action nyinshi yakoze kuko ni nka save yakoze nk'eshatu muri iyi match ubona ko ni save nziza ariko ikintu nabonye tayo nawe nk'inkiza abandi bose na ntagakanganye kabisa kuri taye igisubizo kibonye neza igisubizo kirimo nuko ari karite azanye umunyeza afite karite azagukina match imwe n'imwe yumuzanye umuzamu nibuzanye se bwato muri mukura ucimpaka ko keretse igihe arwaye cyangwa yavunitse uwo niwe number 1 nawe niko bimeze uko bimeze nuko kuko nibuvuga ngo urumva akakanye ikipe Rayon Sports ngo yafata match ya Kiyovu akakanye ikipe Rayon Sports ngendeye ku makuru hari ndetse nibyo nabonye nuko Rayon Sports hari solution ebyiri kubazamu Nuvango uyu kabwire ndetse n'umuntu bita Adolphe bizajya biterwa rero na game plan y'umutoza ni 50-50 nabo oya n'ose kuki mushaka umva icyo mvuga umutoza we yavuze ngo yakambanze nkubaza ndakotinga cyambere cyo umutoza yavuga umukinyi we nabi cyo nica yakambanze nkubaza kandi none ari no umukinyi we yizani ya prisu by'amahanga impamvu yo gufata risque kuko genye ita risque sama kipe menshi afata iyo risque kuzana umunyezamu w'umunyamahanga ni iyihe mpamvu kuzana umunyezamu w'umunyamahanga bajya kumushaka bashatse Onesime ku munota wa nyuma arabura bajya muri Tanzania bazana Kabwire impamvu yari bimeze dore uko bimeze ni uko batari satisfe n'umunyezamu bafite dore icyo nkubwira iyo Olivier kwizera bahari ntabwo bari kujya kuzana umunyezamu w'umunyamahanga icyo kwizera bahari haguma dore icyo kwizera haguma buretse Karenzi we buretse iyo kwizera haguma bari kuzana umunyezamu w'umunyamahanga uwitwa hari ingingo arakubwira ati ngende umuntu wamaze kubona ko umuzamu w'umunyarwanda kumugenda nko twari gikombe hano twe turashaka uko babibonye imabaye umunyezamu kubera impamvu ze buretse gato reka manze mvuge nsobanure icyo Karenzi amaje yes kuvuga ngo hari ingingo yavuze ngo kugendera ku muzamu w'umunyarwanda ushaka igikombe fiatri ntabwo ari umuzamu mwiza si umunyarwanda we aravuga we wenyine ntabwo ari umutoza nyine hari ingingo ku giti cye ahubwo nuko we ko yagendera ku muzamu ashobora kuba yarafite experience y'umuzamu wenda yarafite mu ikipe yararimo akaba abona wenda ari byo byatumye bitamufasha gutwara igikombe cya shampiyona kuri uwo muzamu kuri kimenyi kandi nta no kubica ku ruhande bina birimo ni kuri kimenyi reka mbivuge rero nuvuga ngo nge ikintu cya mbere mvuga ngo dushaka ibyo hari ingingo yakubwiye umushishozi wabaye n'umunyeza ziste nibyo nibuze kugeraho nubwo bivugwa ko ngo wari umuzamu nyine wa 50-50 nta kibazo turibaza ahubwo ni fote nta kibazo urumva turi kwibaza uko wabibonye uko nabibonye nibyo ndi kugusobanura se reka manze mvuge impamvu hari ingingo yambwiye Karenzi aravuga ngo Rayon Sports kuki yafashe umwanzuro wo kuzana umuzamu w'umunyamahanga nuvuga ngo amakuru ahari nuko baravuze bati uwitwa Adolphe ni umuzamu ushobora kuba yakina oya impamvu twe twashaka utwihere ikibazo rero igitekerezo cyawe apresiasiyo yawe iyo ngiye kuvuga ibintu numva bitari mu nzira ushaka kubyumvamo uraseka oya ntabwo ari uguseka reka mwimvugiramo reka mvuge nawe ndaguha ijambo sinjya nkuvugiramo reka mvuge ubwo igisubizo twe tukubaza kirakunaniye no gukina nese twe turakoje wowe wabibonye ikintu dukora ikintu giye w'amakuru ufite icyo dukora Karenzi arambaje reka manza nsubize Karenzi ariko wewe utubwira nk'umu insider we muri riyo no uzi ibyo umutoza yavuganye na komite uretse gato oya twe tubwire nk'umunyamakuru reka nsubize Karenzi yambajije Karenzi yambajije ngo kugira inzira yafashe umwanzuro wo kuzana umuzamu w'umunyamahanga kandi hari abahasanzwe nese kugira ushaka kumanza kugusubiza ntarasubiza Karenzi reka mbanze musubize ikibazo nawe uraca kure ikibazo kigorana uhe nta kibazo kuca kure se ariko ngohereza igisubizo ikipe ya Rayon Sports urumva kuzana umuzamu nka Ramadan Kabwire baravuga bati umutoza yaravuze ngo njyewe hari match nini mbona umukinnyi nka Adolphe ntamukoreshamo kuzi ko ibintu tugiye kutwa no guhamagara hari ingingo tukamubaza impamvu yazanye Ramadan Kabwire wamuhamagaye nyine kuko twe turi kukwaza nk'umuntu warebye match none se wasiga musubiza ibyo byo kuzana umuzamu se bihure n'umuntu warebye match
ibintu byo kuzora umuzamu bihure n'umuntu warebye nagiye kuri match nkaza nkakubwira nti fiacre n'asatari ku bwe n'ese turi kuvuga kuri match n'ese turi kuvuga kuri umuzamu impamvu bamuzamu nagi impamvu yamuzanye wayime ushaka ibintu biri negative gusa kuri we ntabwo ari negative nuko kugira nyine no gusonye impamvu kese shaka gukuri icyo bitu kuri se n'inyoma gisosera sinzigera ngiha abantu ngo mbabwire ngo bazanye itanga umuzamu w'umunyamahanga za kugira ngo kuri kinyuranyo dore ko bari handicap ubufashe risk y'umukinyo hagati wagombye gukora ikinyonyo muri championat wagatsinze ibitego cyangwa waka defense wagize gute ukamugurana umuntu uzahora azenguka Ramadan Kabwe usaba umuntu rero w'igitanga wa ikipe nkuko tubona umuzamu umva wenda yabana Deka ariko eme kukireba n'icyo cyitwa game management ngarukira Regis huje nese ikibazo n'ubwo mushinja ko nta cyiza yavuga kuri Leo ariko nawe nibitari byiza ubushaka kubigira kandi njye ndagomba gusobanura ikibazo njye ndagushaka kumusobanura ibintu ikibazo buretse igitego n'onde turimo nabwiye ngo nikosa abantu wewe ubwo baratubwiye uti akoze ikosa tuzamureba uti ku myitozo abantu baravuga ko adaconvinc ariko tuzamureba kuri match ya mukuru yes yakoze ikose ntiyarikoze nabikubwiye n'umutoza arakubwiye ati yarikoze none se kuki uvuga kandi ngo azamukinira match zose ari umusaho rikoze match n'utanze urugero kuri Olivier Olivier nta makosa arakora of course aya yakora nta muzamu udakora amakosa n'ibyo nigushaka kumvisa sinzi impamvu kubereka bwire we rikoze mudashaka kumva karateze kubereka bwire uri mwizamu rya Rayon Sports ntagushaka kumva karateze bizaza karenzi je undeke karenzi yakubajije nakugiye mudazamu nyinshi umunyamahanga umutoza aravuga ati kuri match nini hari ahantu nkenera umuzamu ufite experience ugomba kumfasha mu kujera umukino kandi kuri karitene nabonye uyu Kabwire n'umuzamu uzi gukinisha amaguru hari ingingara bikunda icyo ni kimwe ikindi cya kabiri urugero n'iriya save yakoze ngira ngo uri kubibona kuri YouTube ikindi cya kabiri Kabwire kuri game management urabona ko ni umuntu ufite understanding yo kuba yajira umukino ndetse akaje n'abadefenseri be kubera arababwira afite communication yo ku rwego rwo hejuru ku buryo n'izi matches za Perfu Football Club muri bake hari ingingo yazanye umuzamu ni umuzamu ari igitego ari kurebe na save yakoze umuzamu ni umuntu save nta muntu udakoze nta munye zamu udakora save ariko kimwe nuko nta muzamu udakora kosa nta muzamu udakora kosa ariko akoze save nkesha n'ese kukina umva ko nta muzamu udakora kosa nta muzamu David Oya nago urabona amakosa akora oya eme mbaga kanya ejo zumwira gute ko Edward Mendy nta muzamu numwe si muzamu saka kanya wa mbere kuri eme hari ingingo yazanye umukinnyi we kuko umukinnyi ukora ibyo akunda yazanye umukinnyi wa Rayon Sports cyo ni cyambere rega rega nkubwira ejo n'ejo bundi Rayon Sports nuka kwinga tuvuga ino negative kuri Rayon Rayon Sports ni ikipe kino umukinnyi umwe akunda ikaterukana umutoza nuko uvuga ngo ejo Rayon Sports ni yirukana hari ingingo akaza undi mutoza akunda Kabwire ubwo nazakina ubwo ntabwo yakina rege ni bisanzwe ibyo si bisanzwe se kuzana umukinnyi kuzana umukinnyi yego rege uri umutoza ufite system ukina biri obvious uzana ibyo ujya akina ntabwo uzana ibyo kuvuga ngo unazana umutoza amini ndazana umukinnyi ngo ni imvanga ngo azakina undi neza no uzana umukinnyi igihe kuri system ari ingingo ashaka gukina ashobora kwereza science sociale niho umuntu ajya gusubiza nk'ikintu akaba yagira gutya ariko ari nka muri science ngendeye erega ibintu by'umupira niba atagemeza ugendeye nidushaka tujye twemera impungenge mfite filozofi y'umupira umupira ujye ubanza wumve ngo umuntu ashaka gukina iki nuko umuntu yagiye mu izamu n'ubundi abantu bamufite ikibazo anje ageze mu izamu abapruva nawe ubwabereka ko afite ikibazo nawe ari ikibazo ibyo bamutekerezaho ariko bimeze ahubwo batyaze umuntu bita erega hari ikintu kimwe hari ikintu kimwe kandi ngiyewe nzapfa n'abantu nk'ahari ingingo uko yabisiga amavuta kose menye ko uyu ari umuzamu we niwo muzanye cyane afatanyije kandi azanamufasha niwo muzanye azanamufasha so kumudefanda no kuba yabisiga amavuta akavuga ati mukeneye gutya uko namubonye ibyo ngibyo ntabwo nigeze nabivuga none n'ingingo ibyo ndikubwira kandi nabikubwiye nakubwiye ngo ni umuzamu ufite materite y'ukuntu ashobora kuma game management ku muzamu ni karite ukumanajinga umukino ariko se rije izamu uvuga niba ari ibintu byo mu murenge niba ari ibintu uvuga wewe tubwire tuganira umupira tekniko ma pana kuvuga ngo umukinnyi ngo kuba umuzamu yatsinze igitego ngo ni umuswa no kandi gutsindwa igitego gutsindwa igitego ni kimwe no kuri performance y'umukinnyi kuri match yose kutubwira uti jewe uko namubonye mu izamu cyabonetse kuri Rayon kuri Rayon Sports igisubizo mu izamu cya kibonye hari ingingo ya kibonye ni uzabanzamo yes bizabaterwa na game plan ndetse na game approach ni uzabanzamo none se nyine umutoza umubanzamo
uko amubonye uko namubonye afite ubushobozi bwo kubanza mu kibuga ariko uko namubonye n'umutoza azafata umwanzuro wo kubanza mu kibuga uko ngina namubonye nka yeme afite ubushobozi bwo kubanza mu kibuga ariko ejo na ejo proving around na kimwe uyu muzamu kabwele kucyumva ari bisanzwe uyu muzamu kabwele ntabwo avuye kure avuye hano mu baturanye sibyo amakuru ye biroroshye kuyabona niba udashaka kuba umuzamu wa gatatu muri Yanga ikakwirukana wari umuzamu wa gatatu ni ukuvuga ngo ntushobora kuba umuzamu wa gatatu muri Yanga neza kare urabizi ko utazasubira muri Yanga urabizi se ko bamwirukanye iyo wirukanye umuntu uramubwira ngo mwirukanye umwaka umwe uzagaruka undi mwaka kuba ufite amasezerano ariko batagukoresha Ujya nsobanura iyo fenomene kare wabaye umunyamayanga umupira urawuze wafata shauri ukavuga ngo ndakwirukanye uyu mwaka umwaka utaha uzagaruke keretse ubaye wamutije kuki byita kwirukana reka icyo gendeba ikipe ritari kugukoresha ndabona uri kuri calibre yo kugukoresha kuko kabiri n'umuzamu ukiri muto sibyo niyo mpamvu bamutize kuba afite amasezerano maremare ibyo ni kimwe niyo mpamvu bamutize afite amasezerano maremare na Yanga ariko niba Yanga ibona atabashuwa ya mbere ntabe shuwa ya kabiri ntabe shuwa ya gatatu sibyo ikavuga ngo njya kwishakira ahandi ubanze uzamura urwego reka n'umunyezamu rero reka umupira kugira ngo abikomeze ikaba itamugira umuzamu wa gatatu ahubwo nimba uwo muntu ari umuswa kuki Yanga ishaka kumenya ayo masezerano ntimurekure Ngiye byo kongo ono se jamais ashobora kugera hariya gute se kandi babona ari umuzo n'umva ari n'ubucuruzi tanga mu Rwanda tanga mu Rwanda tanga mu Rwanda birahagije ko umuntu wenda ngashaka kumona kaita vanga ni umuswa ariko ibaze Yanga ari forum hariya Rayon Sports yaramutiye yaramuguze Rayon Sports ni umukinyi wa Yanga gasubira yo Bama harayo amafaranga bamutanze n'usisi n'ingi bintu ni firma n'ubucuruzi bw'ari ingingo baramugurisha Rayon Sports Loan fees ni bisanzwe. Gutera umutima ukamutanga w'ubushobozi runaka. Kare, ibyo ni bisanzwe ntabwo ari hano mu Rwanda gusa. Tujye tubwiza abantu ukuri. Kuba watirira umukinnyi cyangwa se watizwa umukinnyi ukamutanga amafaranga yo kumutira. Ibyo ni ibintu bisanzwe. Nuwo ngo umugani wawe ngo meme in Europe. No ku isi yose. Ahubwo ni naho biba cyane. Nuwo ngo rero kumwanga umukinnyi ni umusungu nayo ngira bizi ko ari umuswa ariko ngo nishaka kumurekura. Ibyo ngibyo twaba turi kwikontraduiza. Ntabwo bishoboka. Icyo ni kimwe. Icyo mbona cyo nababwira uwitwa Ramadan Kabwire. Azaha solution uwitwa haringingo bizaba amahitamo ya haringingo kuba yamukinisha cyangwa atamukinisha ni shuwa zabite nibyo ashaka gukina bazirukanisha haringingo nta kibazo riga haringingo icyo gihe ni wowe wababaye ni wowe wakagombye kubabara kuko azatakaza akazi twagiye kuri kabiri hari Junior Didier nk'ibisanzwe kuri gatatu hari musore bita ni Muvandimwe Jean Marie Vianney Muvandimwe ngira ngo yongiye kugeza ubu ni Kabwele kugeza ubu ni Kabwele Kuchingiyo tujye kuvuga n'abatoza bazakombeka abakinyi bazakombeka ufite ni Kabwire umuzamu wa mbere ni Kabwire wapana ku ruhande rwanyu uko mbibona mu ikipe rero thank you yes